Yesu ashimwe. Amahirwe twongeye kugira yo kugaruka hano muri uyu mugoroba nayo tuyashimira Imana cyane kuko nabwo ari ubuhanga bwacu, nabwo ari ubwenge, niyo yibikoze kandi acyakura n'ibindi ihabwa icyubahiro. Reka turebe ko hari abashyitsi batarava divanse umunsi wa karindwi bari hano ejo baba bagarutse, noneho tubakire tubonye ko bahari. Abari bahari ejo uyu munsi bakaba bagarutse bari hehe? Namubonye barimo. Imana ibahe umugisha. Hari abandi baje uyu munsi aribwo bwa mbere baje uyu munsi batari bahari ejo, nabo ngo bashyire akaboko hejuru. Ndababona barimo. Ariko bayobozi, ese izi ntebe ziri aha ko ndeba nta muntu ziriho amakuru yazo? Nimunyemere mujye kuzana bari abashyitsi rwose bicare hafi aha ngaha hafi aha, cyangwa se bashyitsi bahire mwaje mudukunda, nimutambuke tubereka mwicara hafi, nimwigire hafi naso nibiteye. Hano hari intebe ziri hafi aha, murakoze cyane. Mwigire hafi tube turi kumwe rwose mu cyigisho, kandi nzi ko umwuka w'Imana, urukundo mukunda Imana rwatumye muza rutuma tunakomeza kubana mu cyigisho neza. Turabakire rero, mureke tubakire. Amen. Ijuru ni rimwe, Imana yacu ni imwe, kandi twacunguwe mu nzira imwe. Impamvu rero y'uburyo bundi zigenda zivuka kugira ngo imyizerere igende itandukana ntabwo uva ku Mana. Reka rero ubwo duhuriye hamwe duhujwe n'igitabo kimwe, ijambo ry'Imana, twongere tuzirikane ko icyigisho twarimo ejo, icyigisho cyatubwiraga iby'inama agakiza, aho Bibiliya yagiye iduhishurira umugambi Imana yari ifitiye umuntu. Nubwo haje kubamo inkomyi, ariko umugambi uracyakomeje kuko dufite Imana idahinduka. Nubwo abantu bahinduka, ariko yo iracyakomeje kuba indahemuka ku ijambo ryayo. Kandi icyo gikorwa kirema, twabonye ko hari ibyifashishijwe kugira ngo bisohoze iby'umwuka. Hifashishijwe isi n'umukungugu kugira ngo Imana igere ku byo yari isanganywe. Hifashishwa urubavu rw'umugabo kugira ngo umugore aboneke, kandi n'ubundi yari atuwe abitse mu bitekerezo bya Adamu. Hifashishwa umukungugu kugira ngo umuntu agerweho, kandi n'ubundi yari amaze igihe mu ntekerezo z'Imana. Ariko nanone dukwiye no gufuhira aho twavuye, aho ndavuga mu Mana isi itararemwa, tukababazwa naho turi hatari mu Mana, noneho bikadutera kwifuza gusubira mu bwiza twabayemo mbere. Ibyo rero Satani ntabwo abishaka, arashaka ko abantu babaho mu bwigenge bwabo badafite Imana, kandi biriya tubwiye ngo si byiza ku muntu aba wenyine. Bishoboka ko icyigisho cya nimugoroba cyari kirimo amakorosi menshi yagora bamwe kucyumva, ariko nta n'ukundi byagenda kuko twakagombye kuba tufite amajyambere yo kumva iby'agakiza. Aho atari rero si ikosa ry'Imana, si ikosa rya Bibiliya, ni ukudindira k'umuntu. Bibiliya yabivuze neza, iravuga ngo ntabwo twagombye kuba tukigishwa ibyo kwihana, ibyo kurambikwaho ibiganza n'ibindi, ngo twagombye kuba twarigiye imbereho gato. Cyakora Pawulo aravuga ngo Imana nibishima nabyo tuzabigarukaho, ariko mu gihombo cy'abantu. Bizajya bigarukaho ariko biri mu gihombo cy'umuntu. Uyu munsi rero ndagira ngo dutangire turebe kuri ubwonko bwawe. Icyisho tugiye kwiga bugende bugere hirya cyane, ariko asuka icyigisho kigoye kucyumva, nubwo bigusaba kuza gutekereza rwose. Nubwo bigusaba kuza kunywa amazi ngo
ngubwongo butananirwa kiroroshye cyane ariko kiragusaba kuza kureba hirya ukibaza ngo iyo uza kuba ari wowe wari uriho icyo gihe uba warifashe ute ese ko bigaragara ko abaragize amahirwe nube wari uriho icyo gihe ko ubuhanuzi bwisubiramo noneho uzifata ute nibisanga ukiriho kuko bibiliya yavuga ngo ibyabaye nibyo bizongera kuba ngo ahubwo abantu bashobora kugira ngo nibishya kuko batari bariho mu gihe cyabyo ariko iyo biza kuba byarabaye uriho wari kwifata ute none umunsi byasanze ukiriho uzifata ute itangiriro igice cya mirongo ine tangira igice cya mirongo ine hari igitekerezo cya Yosefu umwe mu bana ba Yakobo Yakobo wa Isaka Isaka wa Aburahamu ubwo buryo tubikoreshamo tukabigumishaho gutyo Imana ya Aburahamu Isaka na Yakobo uretse ko bitakagumye gutyo itakagumye kuba Imana ya Aburahamu Isaka na Yakobo kandi nawe ntabwo inezezwa no kuguma kubi Aburahamu Isaka na Yakobo Isaka bivuga iki Yakobo bigasobanura iki Aburahamu bigasobanura iki Imana ya Aburahamu Isaka na Yakobo cya mbere Aburahamu bivuga kwizera ya Aburahamu bivuga kwizera Isaka bikavuga isezerano ry'Imana kwizera isezerano ry'Imana Yakobo bigasobanura imirimo ivuye mu kwizera iby'Imana yavuze Imana ya Aburahamu Isaka na Yakobo icyo bivuga Aburahamu kwizera iki isezerano ry'Imana ariyo bisobanura Isaka noneho Yakobo imirimo ikomoka mu kwizera isezerano ry'Imana uyu munsi rero Imana yavuga ngo nzabaha umutima mushya ubwo rero nuryizera uraba ari Imana ya Aburahamu iraba ari Imana yawe kuko isohoje ibyo yakuvuzeho kubwoko ubyizeye ingaruka y'ibyo wizeye rero bigasohora n'ukuzera imbuto zikwiriye abihani imirimo yako ya imirimo ari igeranya Yakobo aho rero Aburahamu atari nabwo Isaka haba kandi Isaka atari Yakobo na uhaba uzirinde kuba Yakobo kandi atarivutsemo yavutse kuri Isaka na Aburahamu ubanza ni Yakobo nawe nuzabanza imirimo myiza mu itorero kuko ubanje Yakobo kandi nago yibyaye none wowe Imana ni yande ni Aburahamu Isaka na Yakobo cyangwa ni yawe abo rero nibo baje kuva mu ruhererekane ruvamo Yosefu Yosefu ni igitekerezo kirekire gihera mu gice cya kangahe biza gusoza giye muri gereza kandi nawe yari yaramye akurikiza Imana ya Aburahamu Isaka na Yakobo maze agumije kuba muri ubwo butesi bw'Imana ya Aburahamu Isaka na Yakobo Imana yemera yuko agurishwa agahinduka umunyage kugira ngo ayigirie atakomeza kugira Imana ya Aburahamu Isaka na Yakobo amaze kugurishwa noneho ya Aburahamu Isaka na Yakobo ayigiriye ibana nawe mu rugendo no mu mahanga ibana nayo muri gereza ntabwo yongeye kwiyita ya Aburahamu Isaka na Yakobo kuko yayiziye uyu Yosefu rero ari muri gereza yaje kugira ingorane aragwa kandi kugwa yagize ushobora kuba ukumazemo igihe kirekire nawe utarabimenya urugero igice cya mirongo ine cy'itangiriro umurongo waho wa cumi na kane iyo uba ari wowe wari uriho wari kwifata ute n'ibisanga uriho uzifata ute umurongo wa cumi na kane w'igice cya mirongo ine cy'itangiriro maze uzanyibuke uwo ni Yosefu wari umaze kurotora inzozi z'abari bafunganywe nawe maze uzanyibuke ubwo uzabona ibyiza uzagirire neza
ndakwinginze uzamvuge kuri Farawo unkuze muri iyi nzu. Umwanditsi umwe yaranditse ngo Yosefu amaze gucisha ibyifuzo bye muri aba banyururu bafunguwe kuko barose inzozi zirabayobera. Yosefu azirotoye arababwira ngo nyamuna nimwe byiringiro byanjye, kuzava muri iyi nzu sigayemo bizaturuka ku byo muzankorera. Imana irimo ijemo. Aragwa, amaze kugwa, abamaze kuva muri gereza babagabo bavuyemo kubera Yosefu wabashyizemo ibyiringiro, bahita babyibagirwa bagisohoka muri gereza barangiza imyaka ibiri yose barabyibagiwe ko Yosefu yasigaye he muri gereza. Ubwo ni mu gice cya 41 umurongo wa mbere. Imyaka ibiri ishize, ntabwo iyo nangirira aha ntabwo ari kumva impamvu y'imyaka ibiri byari kukugora. Iyi myaka ibiri kukishize nuko ibyiringiro bya Yosefu byari bikiri muri abo banyururu bagenzi be bafunguwe. Umwe yagiye kuba umutware kwa Farawo, undi yaragiye kumanikwa akicwa nk'uko Yosefu yabaroteye. Bibaye wa wundi ubaye umutware ahita yibagirwa ko Yosefu ari we wamurotoreye. Arabyibagirwa, abyibagiwe. Yosefu ari muri gereza yibuka Imana ya Aburahamu, Isaka na Yakobo, yibuka Imana ye. Amaze kwibuka Imana ye, ya myaka itirangira Farawo nawe ararota kugira ngo izina Yosefu noneho rigaruke. Farawo arota ahagaze iruhande rw'uruzi. Umva rero mbasabi aka kantu ahavuye maze guhagarara kose murayi mutahibagiwe. Nimba mwahibagiwe hani turi buge birabara kuvunika. Ninde wanyibutsa impamvu Yosefu yamaze imyaka ibiri muri gereza? Ngaho noneho, ngaho hari umushyitsi wabyumvise impamvu Yosefu amaze imyaka ibiri muri gereza nyuma y'ikindi gihe yamazemo? Hari uhari? Ngaho noneho, yari agifite ibyiringiro mu wafunguwe. Igihe cyose uhuye n'ibibazo ukagumisha ibyiringiro mu muntu, uracyabigumyemo ibibazo byawe, kandi Imana izemera kubigumamo igihe ibyiringiro byawe byo muri ubu buzima ukibona kanaka. Uracyabigumyemo. Igihe Yosefu ahindukiye agarutse ku Mana ya Aburahamu, Isaka na Yakobo, akagaruka ku Mana ye, wa wundi nawe yarabyibagiwe kumuvuganira ngo kuva muri gereza kwa Yosefu kudashingira mu bantu. Nibwo Farawo yarose inzozi, arota ahagaze iruhande rw'iki? Rw'uruzi. Nitugaruka muri Bibiliya, iki kisho turimo twiga nicyo kizingiyemo ibyo tuziga byose. Wirinde kutaza kukibagirwa, rero uzaba ugiye gutakara ahandi hose hasigaye. Nitugaruka ku ijambo ryitwa uruzi, ruzavugwa cyane. Impamvu ruzavugwa cyane nuko hari ibintu rukora. Iya mbere, rubuza abantu kuva hamwe bajya ahandi, abari hakurya yarwo n'abari hakuno yarwo. Iya kabiri, nuko rwirutse inyuma y'umugore ngo rumutembane, tuzabyiga. Ikindi nuko rushobora kugaruka rwerekera ku nyigisho zitari ukuri, uzakurikire cyane rero. Noneho ahagaze iruhande rw'uruzi mu gihe Farawo ari muri izo nzozi. Muri urwo ruzi, ahagaze iruhande rw'uruzi, havamo inka zingahe? Zibyibushye cyane, nziza cyane. Inka niryo tungo rikurira andi matungo yose. Mu gihe abonye izo nka nziza cyane z'igikundiro, akirota abona haje izindi zingahe? Zirindwi zije zikurikiye za zindi zirindwi zabanje.
ariko nubwo zose ari inka nabwo imibereho zirimo ari imwe. Zimwe zirabyibuke cyane, izindi zirananutse cyane ku buryo biriya yagerageje kuzita ngo zarimeze nk'umwako. Murakurikira? Noneho Farawo akiri muri izo nzozi, akiri muri izo nzozi, Yosefu we yibereye mu nzu y'imbohe, akiri muri izo nzozi, izo nka zirarishiriza iruhande rw'urufunzo rw'uruzi. Yosefu nawe ari muri gereza, wa wundi wafunguwe yaribagiwe kumuvuganira ku mpamvu y'Imana. Farawo nawe arimo ararwana n'ibyo yarose byayoberanye mu bwenge. Noneho abona zanka z'uburyo bwa kabiri zinanutse cyane z'umwakumbi, abona ziraje ziroshye kuri za zindi nziza cyane, ziraziriye, zirazimize, zidahekenye, amahembe n'amaguru birazimiye, birarangiye, zirazimize. Farawo agira ubwoba. Ubwoba yagize nabwo bwari bushingiye ku kuba inka mbi zariye nziza, nabwo ari bwo bwoba yagize. Ubwoba yagize nuko izariye nziza zagumye kumera nk'uko zari zigenje gute. Ni naho ikibazo gishingiye. Nijya gusoma ijambo ku ijambo nabarangiye igice cya 41 gukomeza ukagenda ugende rwose, ariko nitugera ku cya 41 ho ndagerageza kwatinda. Agira ubwoba hinda umushyitsi arashiguka. Ni gute inka zirindwi zinanutse zirya zirindwi zibyibushye cyane ariko zikaguma zikananuka nk'uko byari bisanzwe? Ahinda umushyitsi arashiguka, arakanguka, akangutse arongera arasinzira. Asinziriye za nzozi ziragaruka, ariko zitagarutse ku izina ry'inka, zigarutse ku izina ry'amahundo. Amahundo arindwi, amahundo arahunguka, haza umuyagura yahuhashiraho, ariko ari za zindi zigaruka, ahubwo zinyuze inzira zitandukanye. Inzozi nyinshi rero umubwiza avuga ko zizanwa n'umunaniro, avuga ko zizanwa n'umuruho. Urugero, igihugu iyo kiri mu mutekano muke abantu barota intambara, kuko nibyo baba bavuze cyane ku manywa. Iyo abantu bategura ubukwe, umusore n'inkumi barota iby'ubukwe, kuko nibyo bigwiriye mu bwonko. Iyo umuntu afitanye ikibazo n'umuntu umwanga cyane baturanye bamumereye nabi, arota amwica, kuko ubwonko bwe niho bwa bwananiriwe cyane kugeza asinzira. Utaziringira inzozi zose rero, kuko inyinshi zihishemo umunaniro abantu bafite. Noneho tugaruke, uyu munsi insengero zirimo abantu batandukanye, bose bararisha, bari iruhande rw'uruzi, bose ibyo kurya barya ni igitangaza, ndetse bamwe bararya n'abandi mu magambo, ndetse bamwe baracura n'abandi bakajya mu materaniro hafi na kure bakarana mu matsinda. Kuki bakomeza kunanuka nk'uko byari bisanzwe? Kuki bakomeza kuba nk'uko byari bisanzwe? Nihagira iterambere ry'iby'umwuka bagira muri bo. Bariye, tugiye kumara ibyumweru bibiri abantu barimo barya. Ikibazo Farawo yagize ntabwo ari ukurya kw'izo nka, ahubwo ikibazo nuko zagumye kumera nk'uko zari ziri. Imyaka umaze muri iri torero irangana iki? Mushyitsi uraha, imyaka umaze mu idini ya wasengeragamo irangana iki? Gatigisi warazize, amateraniro wagiyemo, ibitaramo by'indirimbo wabigiyemo, ibibwirizwa byo wabigiyemo, izo nka kuki zikomeza gusa n'uko zasaga? Aho niho hateye Farawo ubwoba, kandi nayo akwiye kugutera ubwoba utabugira waba utari muzima. Waba ufite ikibazo kumva umuntu atagira ubwoba kandi ari umuntu aba afite indwara ikomeye? Nuko noneho wa mugaragu wafunguwe
ahita yibuka Yosefu yegera shebuja Farawo aramubwira atumva mbabarira mwibutse icyaha cyanjye nigeze gukosa ndafungwa imbabazi zawe zingira neza mva muri gereza urongera umakazi ariko wanyemerera ko muri gereza hari umuheburayo nahasize maze ukamutumaho akakurotorera zanzozi noneho agiye yakwibuka nde Yosefu kubera ko Farawo nawe inzozi yarose zamuyobeye nibwo wa mugaragu yibutse Yosefu Farawo atuma kuri Yosefu umurongo wa 17 Farawo abwira Yosefu ati ubwo ni igice cya 41 cyawa cyitangiriro narose magaze ku nkombe y'uruzi havamo inka ndwi zibyibushye zigikundiro zirishiriza mu rufunzo maze zikurikirwa n'izindi nka ndwi zizamuka zonze ari umwaku zinanutse cyane sinari nabona inka mbi nk'izo mu gihugu cya Egiputa hangana iki uyu munsi utavuga inka sinari nabona abakristo b'abapagani usoma utyo kandi ngo arabaki arabaki hari umukristo umuntu agiriza amazina ngahe umuntu agira amazina ngahe angahe we naguza amazina yawe nayo yahe na yahe iri kirisitu hamwe niri pagani hari utagirayo mu misa n'abakirisitu mu rusengero n'abakirisitu ku isabato n'abakirisitu iminsi itandatu n'abapagani Farawo ati kuva nabera nabonye abasinzi sibanyerereza nabonye abasambanyi sinakererwa ariko ibyizi nkazo zine y'ubwoba none ndakora iki ubu bupagani buri mu bantu badasiba amateraniro buzageza ryari Farawo biramuyobera ati kandi zirarya kubi ku buryo zariye nibyo zigenzi zazo zari kurya nazo zirazimira ariko kize ku munzani sanga ziracyangana nkuko zanganaga na kiro ziyongereyeho ibintu byanyobeye makumyabiri izo nka zinanutse z'umwaku zirya zanka zibyibushye zabanje ariko arizo ndwi zimaze kuzirya niwamenya yuko zaziriye ziguma kuba umwaku nk'ubwa mbere mu yandi magambo nubwo amavuna atangiye akazarangira zizaguma kuba umwaku nk'ubwa mbere nacyahindutse nani kizahinduka Yosefu ateze amatwi nuko biba ngombwa yuko umurongo wa 25 Yosefu abwira Farawo ati inzozi za Farawo ni zimwe iby'Imana igiye gukora yabibwiye nde Farawo inzozi zawe ni zimwe izinka n'iz'amahundo n'ubwoko bumwe ahubwo hari iby'Imana ishaka gukora yabanje kubikubwira Farawo none rero ngiye kugusobanura izo nzozi uwo ni Farawo Yosefu murongo waho wa 28 icyo nicyo nabwiye Farawo ni iby'Imana igiye gukora yabibwiye Farawo hazaza imyaka 7 y'uburumbuke bwinshi mu gihugu cya Egiputa cyose hanyuma hazakurikireho imyaka 7 y'inzara ubwo uburumbuke bwose bwibagirana ubwo burumbuke bwose bwibagirane mu gihugu cya Egiputa inzara izamara igihugu uburumbuke bwe kwibukwa kubwa inzara ibukurikiye kuko izaba nyinshi cyane kandi cyatumye izo nzozi zibonekera Farawo kabiri nuko ibyo byakomejwe n'Imana kandi zabisohoza ryari vuba umugabane wa mbere w'izo nzozi nguyu inka 7 zibyibushye n'imyaka 7 y'uburumbuke n'uwahingaga n'abagare uwahingaga n'afumbire mu mashyamba no mu bihuru imyaka agenjite igiti cyose cyera imbuto ziribwa cyara yanze kirera aho inyoni zose zataye umwanda harimo imbuto zarakuze zirera igihugu gisandaramo imyaka
cha Egiputa kingani iki cyose Yosefu atikandi Farao iyo myaka 7 nirangira hazakurikira ingahe nanone indirindwi y'inzara kugeza ubwo ibiryo bizaba byarashize mu gihugu abantu bibagirwa ko bigeze guhaga abantu bibagirwa ko baba barigeze kurya babera imyaka ishireho ivomere rero hakiri kare uba materanira ari mu gihugu ntabwo hari wayateguwe natarateguwe amaradiyo arabwiriza na faranga ryawe washyizeho kuko n'imyaka y'iki n'imyaka y'uburumbuke ibitabo biratangwa kubusa nejo bashyitsi bahire mwatugendereye ejo muzagaruke muzanya abashyitsi uzaza n'umushyitsi azahabwa impano y'igitabo aruzanye na ubwawe wumve ko ari imyaka y'uburumbuke na faranga uzasabwa kuko ari imyaka y'uburumbuke amateraniro ari hano naharahari kuko ni imyaka y'uburumbuke amaradi yaravuga amateleviziyo abantu barabwiriza ni imyaka y'uburumbuke ibyumweru byo gusenga ububyutse imyaka y'uburumbuke ariko wirinde cyane kuko nabwo uzigiye imyaka isigaje y'uburumbuke hagakurikiraho iki inzara niza ari wowe uri huzifatute uzabigenza ute ivomere rero voma vuba gira ningoga nabwo bizaguma gutya ihutire kwiga cyane wihutire kuba imbere y'Imana cyane kuko igihe tugiye kwinjiramo abahanuzi baragihanuye nimba hari igihe cy'inzara hakaba igihe cy'ibiryo inama ugiye guhabwa muri iki gitabo kandi ibyo ngibyo Imana izabisoza vuba ihutire kurya kandi uhunike kubera iki Amose avuga ko hazaza nanone ikindi gihe cy'inzara itazaba ari ibyo kurya cyangwa amazi yo kunywa izaba ari inzara y'ijambo Bibiliya avangwa abantu bazajarajara abasore bazava hafi na kure bajye kuri rwa ruzi no ku nyanja bashaka ijambo ry'Imana ngo ariko nago bazaribona nimba Imana iguhaye umwanya nabwo iguhereye umwanya kuzamuka mu ntera mu mitungo y'isi iguhereye umwanya kuziba icyuho cyangijwe n'iminsi y'ubujiji ivomere rero voma vuba nuko noneho Yosefu amaze kubwira Farao ibyo ubwo buhanuzi buvuga murongo wa 33 igice cya 41 cyitangiriro nuko Farao ubwo ni Yosefu gikomeje ijambo nashake umuntu w'umunyabwenge w'umuhanga amuha ubutware bw'igihugu cya Egiputa ndasubiramo nuko Farao nashake umuntu w'umunyabwenge w'umuhanga amuhe ubutware bw'igihugu cya Egiputa Farao ashyireho ahunikishe igice cya gatanu cy'ubutaka bwa Egiputa mu myaka y'uburumbuke uko ari ngahe Farao nashake umuntu w'umunyabwenge w'umuhanga amuha ubutware bw'igihugu cya Egiputa cyose none uwo munyabwenge w'umuhanga ahunikishe kimwe cya kangahe cya gatanu cy'imyaka yose yeze mu myaka ingahe 7 nuko murongo wa 35 bateranye ibihunikwa by'iyo myaka myiza igiye gutaha bahunike mu midugudu imyaka y'impeke izatunga abantu itegekwe na Farao bayirinde kandi ibyo bihunikwa bizabere igihugu
ibibikiwe imyaka 7 inzara izatera mu gihugu cya Egiputa, igihugu cye kumarwa n'inzara. Iyo ni inama ya Yosefu. None uwo muntu rero nashyire ibigega mu midugudu, ashyire ibigega mu mirenge, ashyire ibigega mu turere, ashyire ibigega ku rwego rw'intara, ashyire ibigega ku rwego rw'igihugu. Nibiba uzifatute. Nakubwiye ngo iki cyigisho nicyo kizinze ibyo tuziga iminsi yose isigaye. Ibigega byaratangiye? Yego? Yego? Tegereza. Kuko ibyabaye nibyo bigaruka. Kubera iki? Kimwe cya gatanu cy'imyaka yose ihinzwe na buri muntu na burenganzira ayifiteho. Ibi nibyo dusoma mu itangiriro byabaye icyo gihe. Kimwe cya gatanu kigomba kugeraho kibikwa nubwo ari wowe waba wagihinze, birakureba. Noneho nibimara guhunikwa rero haveho imbuto ya wahawe kugira ngo ubone kuhinga, icyo bita guhuza ubutaka. Buriya nibimara kumenyerwa neza, ibigega bizatangira kuva ku rwego rw'umudugudu bizamuke, bigende bizamuka, kugira ngo nihavuka ikibazo cy'inzara abantu bazabe baragenje bate, barakoze iki, barahunitse. None se nimba isi itangiye kurebaho, wowe waba uri mu guhunika ibinga n'ikimo mu by'umwuka kugira ngo uzabe uhagaze neza mu gihe cy'inzara, wowe ugeze hehe uhunika? Kitonderwa. Hari ibyo ugomba kurya ugahaga, cyo ni kimwe. Icya kabiri, hari ibyo ubikigiye kizagenza gute? Kizaza. None ndatinya yuko uretse no guhunika no guhaga waba udahaga. Umuntu utahaze ntabwo ahunika, bishoboka. Arwana no guhaga gusa. Arwana no guhaga gusa. Guhunika n'indi ntambwe. Ibyo bita gusagurira amasoko. Nuwari nuwabanje gusagura nyine. None mu by'umwuka, ese wari wahaga ku buryo uhunika? Bibiliya iravuga ngo umwuka azabibutsa ibyo nababwiye, kandi mutazahagarika umutima w'ibyo muzavuga. Oya, mwarariye murahaga muranahunika. Ndetse umwe mu bakecuru, umwe mu babyeyi yaje agana kuri Yesu ati ngirira neza unyiriza umwana. Yesu aramubwira ati oya, ibyejejwe by'Imana nibihabwa imbwa. Umukecuru atari ko, urakoze cyane, icyo gitekerezo unyibukije kiranshimishije. Imbwa nazo zikenera ubuvungukira buvuye ku meza. Yesu uwo mukecuru niwe yari yise imbwa, kuko yari umunyamahanga ku Bayuda, abanyamahanga bari imbwa. Ati ntabwo ibyejeje by'Imana bihabwa imbwa, atari ko imbwa nazo. Ubwo impindu y'imbwa nawe uraba databuja, nawe urahita uba databuja. Nuba databuja rero, ndeka nanjye nkwibutse iby'amateka y'imbwa na shebuja. Ziba ziryamye hafi aho, zirindiriye ubuvungukira butakara, zirindiriye ibyo shebuja asigaje, nazo zikageza gute? Zikabirya. Yesu ati ngaho igendere, bikubere kugenje ute? Wize. Ubuvungukira bwavugwagaho muri icyo gitekerezo ni ubuhe? Igihe Yesu yari amaze kugaburira abantu barenga 5,000, ubuvungukira bwariwe n'abantu barenga 5,000, barya nta gahunda, imitsima yumagaye igenda icika hirya y'umunwa, butakara mu bwatsi butoshye. Yesu abwira abigishwa ngo hatagira akavungukira na kamwe gapfa ubusa. Abantu 5,000 ahantu baririye, reba, kugira ngo abantu 12 bahabwe inshingano yo gutoragura ubwo buntu mu byatsi. Bibiliya ivuga ngo babutoraguye bwuzura ibitebo 10, nabo bari bangahe? Umva rero ubuvungukira buhabwa imbwa. Abana bariye barahaga ubuvungukira, nibwo bushinzwe gufasha abandi. Ariko uko bariye aho siri waba nawe urya ubuvungukira kandi uri umwana? Ni waba urya ubuvungukira kandi ubuvungukira atari ubw'abana, ari ubw'imbwa? Nimba isi itangiye guhunika, hakurya ibigega bikaba bihari, wowe ufite ibihe by'agakiza.
kandi ugira ngo nago bizakomeza kubira ibibe abiri ku rwego rw'igihugu bizamanuka bigere hasi bigere hasi noneho uzabuhagaza ute nibisanga ukiriho maze Yosefu amaze gutanga iyo namo Farawo ateze amatwi umurongo wa 37 iyo nama inezeza Farawo n'abagaragu be bose iyo nama Yosefu amuhaye yo guhunikisha imyaka no gushyiraho ibigega kugira ngo igihugu kitazicwa n'inzara nuko iyo nama inezeza Yosefu Farawo n'abagaragu be bose 38 Farawo abaza abagaragu bati tuzabona hehe umuntu umeze nk'uyu uri mu mwuka w'Imana nguyu umuntu ukenewe muri iki gihe rero igihugu kigiye kwicwa n'inzara abantu baguye umwuma abantu barimo baravugirwa ingoma gusa abantu barimo barahabwa za mena gusa abantu barimo baracurangirwa n'indirimbo gusa nibahabwe bibiri umutsima w'ubugingo none inzara imaze abantu hakenewe rero abafite umwuka wera bace mu nzira yo gukiranuka bakeneye kwishurira bagenzi babo bariye bagahaga bakaba bafite n'ubuvungukira baha kuri bagenzi babo abo barava he rero ngiki kibazo Farawo yibaza umurongo waho wa 39 Farawo abwira Yosefu ati kuko Imana ikweretse ibyo byose na wundi muhwanye na wundi munyabwenge w'umuhanga muhwanye nguhaye gutwara urugo rwanjye kandi abagaragu banjye bose bazumvira icyo uzagenza gute uzategeka ku ntebe yanjye y'ubwami yonyine ninjye uzagusumba umva rero bana umutiga ubuhanuzi kandi ubuhanuzi ni ibanga ry'abadivadisiti gusa amadini ashobora kubwiriza ibyuya bikaza ndetse amakotaga bakayavanamo ariko ntabwo bakandagira ku buhanuzi n'ibishoboka kubera iki ntabwo bwabakundira kuko hari ibyo badahuza na Bibiliya baramutse babubumbuye rero ntabwo byaborohera bahitamo kutabugera kutabwegera none ubu buhanuzi bwo guhunika imyaka nabibiyemo akabanga ndababwira ngo buzabanzirizwa n'iki buzabanzirizwa no guhuza ubutaka buzabanzirizwa no guhinga igihingwa kimwe kandi kibasha guhunikwa bigakunda kuko cyihanganira ubushyuhe gishobora guterwa imiti bigashoboka noneho ibintu bishyirwa habyo kubera iki bizashyirwa habyo ni kugira ngo ujye gushaka icyo kurya nawe uzajya kuri gahunda kuko nabyo biri kuri gahunda ndagira ngo ubwire ngo umuvandimwe amaze gutwisha igisho cy'umuryango cyangwa se ubukristo ni deni buriya amafaranga nayo yamaze kujya mu midugudu yamaze gushyirwa mu bigega murabyemera hari ikigega cyo kurwego rw'igihugu icyo niki ni beneri mu midugudu aho kizaza umurenge sako n'umudugudu sako haza ibigega bizagusanga no kumuharuro bihunika amafaranga kugira ngo ubone amafaranga ujye kuri gahunda amafaranga azashira mu mifuka y'abantu hasigara ari mu bigega gusa uzaba umeze ute uzifata ute icyo gihe cyangwa urindira ibindi bigega bizaza ubwo rero gahunda yo guhunika amafaranga yamaze kugerwaho hagiye gukurikiraho yo guhunika ibiribwa kandi nayigeze kure cyane ahubwo nuko abantu batarimo bareba barahuze cyane abantu niyo mpamvu agiye gutungurwa nyamu narya vuba unasagure nuko Farawo abwira Yosefu atumva rero shingiye kubyuvuze shingiye kubyukoze na wundi muntu ufite umwuka wera w'umunyabwenge w'umuhanga uretse wowe none rero abagaragu banjye abaturage banjye bose bagiye munsi y'ubutware bwawe uretse njyewe gusa ninjye uzagutegeka ariko abatuye igihugu bose mbashyize munsi y'ubushobozi bwawe uwo ninde uvuzwe ninde Yosefu uyu munsi rero umuziga amahantu
kuko yari ahagarariye idini Farawo ahagarariye politiki. Nitukomeza amateka Bibiliya niho uzabona hagati ya Roma n'ubugaturika ninde uzahundi ubutware tuzamureba. Ubu biratangiye, ubu biratangiye kandi bizagusanga iwawe. Uzabihungira he mu gihugu cya Egiputa hose? Na wundu za gutegeka, na wundu za kurwanya, nguhaye ubutware bw'igihugu cyose. Abagaragu n'abaturage bazakumvire. Kandi Yozefu ni umunyagano, ntiyakagombye kuyobora igihugu, ntiyakagombye gutegeka abantu, ari umuheburayo bene igihugu bahari. Ariko bigiye gushoboka kubera impamvu. Umurongo wa 41. Farawo abwira Yozefu ati, dore nkwegura igihugu cya Egiputa cyose. Isi yose igiye gushyirwa mu maboko y'idini, igiye gushyirwa mu maboko y'umuntu. Isi yose igiye gushyirwa mu maboko y'umuntu, kandi uzayishyira mu maboko y'umuntu na leta yo mu isi. Noneho 42, Farawo yibambura impeta iriho ikimenyetso ku rutoki rwe, ayambika Yozefu ku rutoki, amwambika imyenda y'ibitare myiza, amwambika n'umukufi w'izahabu mu ijosi, amushakira igare, amushakira imodoka, amugendeshereza mu igare rikurikira irye. Bakajya bamurangana bati, ni mumupfukamire. Nuko mwegura igihugu cya Egiputa kingana iki? Aho anyuze abantu bakora iki? Bakora iki? Ugiye gupfukama nawe, ntabwo ari kera. Upfa kuba ufite ubukiriso nk'ubwo ufite uyu munsi. Ugiye gupfukama, kandi ntabwo uzapfukama ubishaka. Abapfukamye kwa Yozefu nta n'umwe wabishakaga, ahubwo hari itegeko ryari ryaturutse hirya kandi ribarusha ubushobozi. Kandi nawe nanjye tugiye gupfukama niturangara, kereka bariye bagahaga kandi bagahunika gusa. Abantu bagiye gupfukama atari urukundo bakunze gupfukama, atari Roma bakunze, ahubwo uko babuze uko bagira. Farawo arangije icyubahiro cye, nimba muri mukubireba, nimba umwami yikuyeho umwenda akikuraho impeta, akikuraho imikufi y'izahabu, asigaranye iki? Aragenda byambika Yozefu nawe yacecetse, amushyira mu igare rikurura irya Farawo. Arangije amuzengurukana igihugu cyose, atangaza ngo, bantu mwese mutuye igihugu cya Egiputa cyose, mujye mupfukamira nde? Yozefu. Iryo tangazo riri hafi aha no gukabeza rizahagera, mu matwi yawe rizinjiramo ngo abantu bose baruhuke umunsi umwe, abantu bose baramye inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Ubu byatangiye, uzaba uhagaze ute? Ko ndeba inzara yakwishe, kandi ari igihe cyo kurya, kandi igihe cyo kurya kikaba kigiye kurangira, udakomeye mu by'umwuka biragenda gute? Murongo wa 44, nuko amwegura igihugu cya Egiputa cyose. Farawo abwira Yozefu ati, nge Farawo ndahiye ko, iri jambo muri bike ahantu, nge Farawo ndahiye ko na uzahinga, hano handitse kumanika ukuboko, na uzahinga mukurikire. Ikindi, na uzashingura ikirenge ngo agira hanajya, ati yatega indege, yatega imodoka, yagira ate, yagira hanajya. Utagenje ute? Utabyemeye. Na uzagura, na uzagurisha, kereka Roma ibyemeye. Ndabivuga mukajya ngo ni kera, bigeze kure cyane. Na uzahinga, kereka nuhinga icyemewe, igishyizwe kuri gahunda. Nta rugendo uzakora, ntacyo uzakora,
naho uzacururiza nacyo uzagura Yosefu atabyemeye mwibwe ko Yosefu ahagarariye idini Farawo agahagararira leta cyangwa se ubutegetsi kereka ibyo Yosefu yemeye gusa byonyine ibindi byose bizakorwa mu gihugu nabwo bizemerwa kereka ibyo Yosefu azemera gusa ko noneho murongo wa 47 mu myaka y'uburumbuke uko ari 7 igihugu kirera gisenyukamo imyaka Yosefu ahunikisha ibihunikwa byose byo mu gihugu cya Egiputa uko iyo myaka 7 ingana abihunika mu midugudu imyaka yo mu mirima ikikije umudugudu wose ayihunika muri wo nayigeze hunikwa kure cyane yagarukiraga aho imirima igejite igejite ariko icyama mu gaprojeta kure icyama mukareba kure cyane mukibaza nimba ibi turimo twiga ari ibyo mu Egiputa koko nimudenganye mujye hirya nababwiye ngo nabwo ari kicyo gisaba gutekereza ariko kiragukura inyegamo mu bwongo urebe ibyo utarebaga bamwe nabwo hatubwiye ngo imyaka izajyanwa handi oya aho umudugudu uri uzajya wubakwa hafi yaho imyaka yagenjite yahinzwe kugira ngo byegere buri muntu agerweho nibirangira bibiliya tubwira ngo murongo wa 49 Yosefu ahunika imyaka y'impeke nyinshi cyane nababwiye ko hari izahunikwa n'itazahunikwa ihwanye n'umusenyi wo ku nyanja inyanja isobanura abantu benshi ageze aho yarorereye kubara kuko itageza gute itabarikaga ariko ni hahandi inzara zazibimareho nuko noneho Yosefu arangije umurimo arabyara nyuma yo kubyara ayita amazina amaze kwita amazina ya myaka 7 y'uburumbuke irarangira agiye gukurikira wiki iyi nzara ubwo igiye kuza rero abantu barabanza barye bya bibiri bya kangahe babirangize nibarangiza nimusoma neza icyo gice musomye neza bagende batangire bajye guhaha kuri Yosefu ariko ikibazo bamuhashyo bamukunda yego oya ubwa mbere ni umunyagano nabwo ari kavukire ariko kubera ko hari igare bamushyizemo kubera ko uwategekaga igihugu yamaze kumuha ubutware kubera ikibazo cy'inzara cyavutse bazamwemera atari uko bamukunda kubera ko babuze uko bagira uyu munsi rero kugira ngo abantu bajye kuri gahunda icyo mucyumve neza kugira ngo abantu bajye kuri gahunda nuko ubukungu bugomba kubanza bukagwa ku isi bukajya hasi amahanga nashaka zitwara rikate ubukungu buzagwa nibumara kugwa rero bizagenda gute imyaka ku misozi nabwo izera bishoboka kereka abantu zibubeshya kandi yabyandikishije nabwo yibeshya ihinga rizata agaciro ubukungu bwifate nabi amahanga hombe kubera cya kibazo twamaze kwiga cy'amadeni abantu ku giti cyabo nabo bahombe nibamara guhomba uyu munsi ubuhanuzi n'amateka bivuga ngo Roma niyifite 60% muri banki nyisi niyizasigarana umutungo amateka avuga ngo amahanga yarwanye no gukungahaza imiki amahanga arwanye kwikungahaza mu ntwaro Roma yo ijya kubika amabuye y'agaciro iradepa yo nabwo yarwaniye kubaka amazu ahenze oya ibizu byabo biracyashaje ifatikani n'ahandi biracyaje ariko ku kibazo cy'umutungo yabitse ibyo abandi batabitse niyigiye gusigarana umutungo abantu rero bagaburire bayoboke isomo tuzaryiga reka mbe nibahaye gatoya ngo abantu baramyonya amaso bayitangarira ngo ninde uhwanye nayo
impamvu bazayitangara niyiye niyi zasigara ni biryo ahandi byananiranye ubukungu bwaguye ubwawe bugeze hebugwa uzaho byatangiruza impamvu yabyo iyo umuntu yariye nabwo yumvira iyo umuntu yikungahaje nabwo ayoboka kugira ngo abantu bajye kuri gahunda rero bagomba kubanza bagasonza bagomba kubanza bakagira ibibazo nibamara kugira ibibazo kizakurikiraho niki rero aho bazerekwa icyo kurya nubwo haba hanyuranije na bibiliya bazapfukama mubyitegereze mubyitegure uko byaje kandi si kera Yosefu abantu bagenda barahaha bamaze guhaha barabanza bagurisha inka basigaranye inka zirashirinze imyaka 7 niyarangira ufite umuryango agasubira ajyanye inkoko nazo zirarangira imyaka 7 niyarangira ufite isambu agenda bwa Yosefu ati gucira hepfa kugera hepfa nahanje none mfite abana bimeze nabi uhangurire Yosefu akagura ahagurira igihugu cyane cya Farawo uwo mutungo wose yaguraga Yosefu zabinka zabinkoko yabimirima yabamashyamba byose byashyirwaga mu maboko ya Farawo Yosefu aragura abantu bayagurisha tugende ngo barwane n'ubukungu hari imyaka 7 irangire n'abadashize ibintu birarangira barangije baraza babwira Yosefu bati Yosefu nta kintu dusigaranye twe n'abana bacu n'abagore turi imbere yawe dutegeke ati nimuguma hangaha muzajya murya inusu y'ibishyimbo n'agakombe k'ibigori mugende mujye muhinga mudahinga mujyana iwanyu kuko mwamaze kugurwa muhinge mubaha na n'uyu munsi zabingabo za Misiri baba abaturage ba Misiri mu bitabo by'amateka ya Misiri n'abantu ba Farawo kubera Yosefu yabaguze abahindura bande aba Farawo n'uyu munsi mu bitabo bya Misiri niko byanditse kubera ikibazo cy'inzara mu maganya Yeremiya baravuga ngo inkota yica neza kurenza inzara inzara nabwo umuntu wariye umubwira ngo yemere ape kwemera niyo mpamvu Satani nabwo yabeye ko abadivanisiti bize ubuhanuzi nabwo yabeye ko aribo babwigisha mu mahanga ariko ikintu agiye gukora ni iki nibiza ibiza bize birimbura imyaka ku musozi ibyo wari wiringiye bitangire byamburwe ubushobozi bwange ubukungu bugwe n'ucuruza ukoreye ku gihombo kugira ngo uzagire ubwo ujya kuri gahunda wumvire kandi bizaza nibitinze kuko ibyo byavuzwe n'Imana no kubikora izabikora ubu rero mubanze namwe mwishyire ku muzani murebe buri muntu wese ariyizi ibyo wi urugo rwawe rwinjiza nibyo urugo rwawe rugusaba urabona aharatura handa ari hehe ibyo urugo rugusaba nibyo winjiza mu mufuka ibyinshi biri hehe ubukungu bwatangiye kumanuka buhoro cyane bugenda bumanuka cyane amafaranga ashira mu mifuka y'abantu n'uyakenera ajya mu bigega kugira ngo ujye kuri gahunda kandi bishoboka yuko nayo atazakemura ibibazo nk'ibyo wari ufite ntibizakunda amatungo azagurishwa hanze hari inka nziza cyane umuntu agenda ahomba agurisha yari afite ngo ahombore agurisha isigaye mu cyaro azana avugurura ubucuruzi byanga agurisha umurima ngo avugurure ubucuruzi byanga ubukungu bugiye kumanuka hasi nyamara uzapfukama atari uko warukunze gupfukama kuko ubuze ukugira icyo utazi ni inzara abazarokoka aka kaga bonyine ni abahunitse iby'umwuka mu bwonko bigahinduka inga bibakingira kuko isezerano rirahari ngo amazi ibyo kurya n'amazi ntabwo bazabibura ibyo biri mu biganza by'Imana iyo yabaremye kandi bakayigiraho ibyiringiro Yeremiya yaravuze ngo hahirwa uwiringira Uwiteka Uwiteka akamubera ibyiringiro ngo uwazahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi ngo nikizita ku mwaka amapfa yacanyemo reka da kuko imizi yacyo ifite aho ivoma wowe uvoma he wowe uravoma he Yesu yigeze yacu umugani w'umuntu wasohoye imbuto zibibye zijya ku butaka bugufiya zitangiye kuzamuka ubutaka baburarangiye zihita zuma
amahoro azazirengaho na wundi yavugaga ni we nanje nimbi mizi yacu itagera kure cyane isigiye kudutwikira turengeho ibyiringiro byawe bizaba biri he ubu buhanuzi n'ubusohora abantu barigurishije bararangira ngo barebe ko imyaka irindwi yarangira iranga harangira ibihe byiza burya ibihe bibi ntabwo bijya byihuta ntabwo bivaho biri imyaka irindwi y'uburumbuke nibamenya aho inyuze ariko inzara barariye birabayobera abantu bose bagenda abantu bose ba Egiputa abasirikare bose abategetsi bose bati Yosefu turapfuye tutitaye kuri umunyagano ahubwo twiteye ko ari wowe ufite urufunguzo rw'iki rw'ibigega ni wowe ufite urufunguzo rw'ibigega turengere nyamuna ati umugore n'abantu ufite abana banga ati mfite abana batanu umugore umwe none rero ni ibiro bitanu by'ibishyimbo mugumaha abantu bose arabagura arabarangiza basigara bakora basigara bahinga batajyana iwabo bahindutse imbata za farawo uti ntabwo bizagaruka ubitegereze wihanganiye uko kuza ko nibizahera ahubwo amasosa ageze kure hasigaye uruhara gusa kereka nimba ugenda utareba ariko wareba ute utaragura umuto wo gusiga ku maso wareba ute ubuhanuzi ni amatara maremare y'imodoka ubutumwa bwiza bw'ubwami ni amatara magufiya areba ibitagenda neza byo mu mutima kandi akareba gukiranuka kw'imana guhabwa abizera iyo rero umuntu acanye amatara maremare ni ukugira ngo arebe hatarebaga ni ukugira ngo yereke abari hirya yuko bageze mu ikorosi hari imodoka iturutse hepfo ni ukureba nimba nta giti cyaguye mu muhanda ni ukureba nimba n'abantu bagutangiriye ni ukureba ko nta binogo bihari iyo umaze kurebayo ugasanga ibyo byose nta bihari kandi ukaburira abo mugiye guhurira mu ikorosi ko nawe waje namanuka ibikibaye n'ibishoboka kubera amatara maremare arongera akagarura hino ku magufiya ngo udacumuzwa n'utuntu dutoya kandi waratsinze ibinini agahita acana magufiya akareba ibitagenda neza byo mu mutima muri ayo matara ufite ayahe amaremare atera imanuka iyo urangaye uzarebe nawe witwaye imodoka nijoro bakagukubita amaremare birakugora niyo mpamvu bagira igihe cyo kuyacana n'igihe cyo kubyihorera ari ubuhanuzi n'ubutumwa bwiza ubwo ukunda kwiga ni ubuhe niwiga ubutumwa bwiza gusa uzaba ufite amatara magufiya kandi amatara maremare niyo yarinze abigishwa nibagwa muri Yerusalemu bamenya uko ubuhanuzi bukurikirana nibwo niyo yatumye abo mu cyamagaye nari 43 kuzamuka ba William mu mireri bamenya ikigiye kuba ku isi wowe ayawe arageza hehe wowe ayawe arageza hehe ibibwirizwa byiza bitari mu buhanuzi ni hahandi abantu bazisanga bapfukamye kandi batabishakaga ubutumwa bwiza ni ngombwa kuko buheshe wabwize izina rye kwemerwa mu ijuru kandi buheshe wabwize kugenda n'ibyiringiro by'ubugingo buhoraho ariko se kugenda n'ibyiringiro bihoraho utareba kure byo bizakumarira iki bavandimwe banjye ndagira ngo ubwire yuko farawo yamaze uyu munsi yatangiye kunegosi yatangiye kujyana ikiganiro na Yosefu nimvuga Yosefu wumve Roma nimvuga Farawo wumve Amerika cyangwa amareta yo mu isi batangiye kuganira ko twarwanya amahanga tukarusha ingufu ariko umutekano ukaba wabuze Yosefu tubigenze gute ko twagerageje gukora ibishoboka byose ibintu bikaba bitagenda neza Yosefu dukora iki Yosefu ni ugiye gusigana inama wenyine ni ugiye gusigana inama wenyine kandi yazatanga mbese Yosefu yahaye Farawo yarayanze niyo mpamvu niyo Roma igiye gutanga yo kuyobora isi isi itazayanga bigeze kure cyane imishyikirano ahubwo hagowe abanyetorero batarimo bitegura ibigenda kuba nibo bababaje cyane barimo biga badondoza gusenga kukaba kuri ku mashyi abantu kugira ngo bakure ingomyi mu nzira abantu bikiranwe n'ibyo bafitanye na bagenzi babo ahubwo barimo barongera amasinde hagati yabo nibazi ibyenda kuba ariko ndakubwira ngo ubuhanuzi burimo burarangira kandi bwigeze kugira igihe burigwa ariko hagatanga abantu bamaze guhinda umushyitsi abantu batangiye kugira ubwoba kandi ngo abantu bazahindishwa umushyitsi no kwibwira ibyenda kuba
batangiye kwibaza ibibazo baribaza batese buravugwa nande batese nindi rwihandagaza kabuvuga ariko reka mbabwire nabwo umurimo w'ubuhanuzi ari gutera ubwoba ahubwo ni ugushikamisha bizera mu byo bizera koko umurimo w'ubuhanuzi nuhe Yesu yabisobanuye neza abwira abigishwa ngo ibi mbibabwiye bitaraba kugira ngo nibiba muzagenze mute ngiyo impamvu y'ubuhanuzi ni ukwizera hazaza ni ukuvuga ngo iki gitabo iri jambo ry'Imana ibi byavuze ubwo bino byasohoye nibi bigasohora nibisigaye bizagenza gute ubwo bibiri ivuze ngo Yesu azaza azaza koko kuko nibindi yavuze byarabaye umurimo w'ubuhanuzi ni ukwizeza abantu yuko ibyavuzwe bizasohora impamvu mwitorero impamvu abantu barimo bijandika mwisi impamvu abantu barimo bakora ibizira nuko baretse kwiga ubuhanuzi nibakemera yuko ibyo bibiri ivuga ari ukuri nicyo kibitera ni nuba nisigende kuzimiza igende kuzimiza buhoro buhoro uzamenye ko afashe hasi ubuhanuzi n'ubutumwa bwiza uragenda udafite amatara uragenda buhumyi nabwo urora nabwo uzahuva nabwo uzahuri nahujya guhura nawe rero witwaye nabi ntihazagira ukurenganya kuko uragenda utareba nuko Yosefu agura igihugu cya Misiri cyose abaturage bose bahinduka imbata za Farawo badashingiye kuba Yosefu yabasengeye ahubwo ko ari usigaranye urufunguzo gusa rw'ibigega kandi uyu munsi reka tujye ku murongo wa 53 wacyagice cya 42 cy'itangiriro ya myaka 7 y'uburumbuke bwabaye mu gihugu cy'Egiputa irashira imyaka 7 inzara itangira gutaha nk'uko Yosefu yari yabivuze inzara itera mu bihugu byose aho ariko mw'Egiputa cyo mu gihugu cy'Egiputa cyose ubo nibo bari bafite iki ibiryo andi mahanga yose inzara yagwa nabi igihugu cy'Egiputa kiba ari cyo gisigarana ibiryo ndetse nabwo ari ubwa mbere sinabwo bwa kabiri wibuke yuko mu gice cya 12 cyitangira umurongo wa 10 itangira igice cya 12 umurongo wa 10 Aburahamu na Sarayi bajya mu Egiputa bari bajyanywe n'iki inzara itera muri icyo gihugu Aburahamu amanuka aramanuka ajya mu Egiputa asuhukirayo kuko inzara yari nyinshi muri icyo gihugu wumve nawe ibaze nawe kugira ngo igihugu cy'isezerano igihugu Imana yivugiye ubwayo ko ari icyayo nacyo gitere mu iki ibyo kurya biri hehe mu Egiputa honyine Isiraheli zakena mu mufuka wawe hazakena ibihugu bizengurutse Egiputa byose birakena Amerika izakena tuzabyiga kuko nayo uyu munsi irimo ideni ryayinaniye kuryishyura tuzabyiga nayo irimo ideni ryayinaniye kuryishyura ariko ubuhanuzi buvuga ko izaryishyura kandi iryo deni tuzaryiga nitugera muri Danieli uzari habona kandi nabwo ryo rizishyurwa amafaranga oya hari ibyo yasezeranye igomba kuzasohoza kandi kubisohoza na karengane nabwo ari ikindi butagira ngo wena nukwishyura cyangwa kugira gute oya nabwo ari amazaha buro mikeneye sa amafaranga ikeneye oya ahubwo ifite ikibazo cy'abatarayumva neza mu bitekerezo domare Amerika rero yari ideni igomba kuza ikabivanamo ibyo byo gutumva Roma mukajya kuri gahunda ikaba yishyura ideni ry'abandi yari kandi si kera ntabwo ari kera bigeze kure nitwe tutiteguye gusa abantu bagiye kugwirwa na kaga barimo barirengagiza ukuri aho kuvugwa nabwo ariho bashaka kujya ntabwo abantu bashaka gushaka umwanya wa Bibiliya ngo izimirire mu bugingo bwabo izimirire muri yo igende irangire noneho umwuka wera sigare
afata ku byo bize nabo babibwira abandi ahubwo bashaka kuba abanyedini gusa abantu bakishimira kubarwa mu bitabo by'itorero bakishimira kugira aho babatizwa mu madini runaka batitaye kukuri batabwirwa ahubwo bitaye ko bavuye mu bupagani bw'inzoga n'ibindi bakagira amadini babarwamo ariko afite ibyo atababwira none nkawe mu divasi umunsi wa karindwi Bibiliya yemerera ko ari wowe ufite ibyavuzwe n'Imana mu gice cya kabiri cy'Abaroma ni cya gatatu Pawulo ati abanyamahanga tubarusha muri byose ati cya mbere nuko twe twabikijwe ibyavuzwe n'Uwiteka ko ndeba nawe inzara kugeze kure uwitwa mu Kristo mu gitabo cy'umugenzi yamaze iminsi ne adasiba gukubitwa ku manywa na nijoro yinjiye ahantu habuzanijwe ageze ubwo ategekwa kwiyahura afata umwanzuro wo kwiyahura koko mugenzi ati wakwihanganye ko ajya kunkomeza mu rugendo icyo baziraga ntabwo ari ikindi baziraga yuko bari bafite ifunguzo mu mifuka yabo batigeze bamenya ko bafite kubera yuko abagenzi batayoba yikoze umufuka yumiwe agiye kwiyegamira ahantu ngo arindire urupfu asanga umufuka yo harimo ifunguzo ikintu cya mbere yihannye ntabwo ari inkoni yakubiswe nuko umupfapfa ufite ifunguzo akaba atarapfunguye mbere y'igihe ni murebe Eliya abwira imvura ati wamvura we aho wari uri ndahakinze imyaka itatu n'amezi atandatu nzagaruka amakingure mbishatse abana b'Imana itorero rifite urufunguzo rw'ibyanditswe byera ariko bararutaye nabo aho barubitse nibahazi umwumu batsinze mu itorero umwumu batsinze muri korali no mu bitaramo kandi bafite bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi mwitonde rero kuko mugiye gupfukama kubera inzara kandi si kera inama ho zigeze za Roma na Amerika n'ibindi bihugu bikomakomeye tuzabireba mu byigisho biri imbere kandi zo nama ziriho kubgawe nanjye witonde cyane rero utagira ngo kuba ufite usengera birahagije oya Yesu ati mugume muri nje amagambo yanjye agume muri mwe gusa naho kuvanga ukajya ukavari ukajya hariya ibyo ntabwo ari igisubizo cy'umunyabyaha inzara imaze gutera muri icyo gihugu abantu bose bamaze guhinduka aba farawo na muntu wari ukiburana reka tujye ku murongo wa 55 tadusube ku murongo wa 54 twigire hasi gato twuhumve imyaka irindwi inzara itangira gutaha nk'uko Yosefu yari yababwiye yabivuze inzara itera mu gihugu cyose ariko mu Egiputa ariko mu gihugu cya Egiputa cyose bo bafite ibyo kurya 5:5 igihugu cya Egiputa cyose kibabajwe n'inzara abantu batakambira nde farawo ngo abahe ibyo kurya bagira ngo farawo niwe ugitegeka bagira ngo farawo niwe ukiyobora igihugu bati farawo abaturage twese turaje turabawe watuyoboye neza ariko turengera inzara yatwishe farawo abwira abanyegiputa bose ati nimusange Yosefu mukore icyo abategeka namwe mwabisomye muri bibiliya murahasomye bagira ngo ahari isi zaba ikiri mu maboko y'abategetsi bo mu isi oya abo bazabararekuye ubutware buri mu maboko ya Roma abantu batakambira abategetsi bati nimuturwaneho nyamuni inzara iraje bati oya nimwumvire Roma mukora ibyigenzi te ibategeka gusa utari bubikore wese arapfa murongo wa 56 inzara ikwira mu bihugu byose Yosefu akingura ububiko bwose ahahisha abanyegiputa inzara irakomera cyane mu gihugu cy'Egiputa abo mu bihugu byose mwegipute abo mu bihugu byose
bajya mu Egiputa kuri Yosefu guhaha imyaka y'impeke kuko inzara yari nyinshi mu bihugu byose byabo bose baraza isi yose igiye gupfukama isi yose igiye gupfukama ni cye igihugu kizasigara kidapfukamye na kizasigara nacyo bahanuzi bivuga kizasigara abantu bagiye gupfukama kandi ubukungu ko buzifata nabi mu gihugu niko buzifata nabi mu Burayi niko azizakorwaho niko Amerika izakorwaho abantu bagire ngo Amerika niyo gihangange naho ubuhangange bwashyizwe mu maboko ya Roma abantu bati nyamuna dukora iki ati ni musange ubupapa ni musange Roma mukora ibyo igenjite ntabwo birivuze ngo Amerika itegeka Roma kugira ikibamarira ahubwo mwebwe ni mugende mumveho kuko ububasha bwose bw'isi buri mu biganza byayo none se urabona ushobora kuzihanganira inzara ufite imbaraga zagushoboza kwihanganira imbere ufite ubushobozi bwo kwizera kw'Imana ari umugenga wa byose nimba hari ibigutsinda muri ubu buzima witegure kuzapfukama witegure kuzatsindwa n'imbere kandi ntabwo abantu batsindwa rimwe ngo barekeraho iyo utsinzwe rimwe idirishya irembo abatsindirwamo banyuramo ubamaze kurikingura n'ibindi biragutsinda none se ari wowe uburiho uba warifashe ute nibisanga ukiriho urabona uzitwara gute imidugudu yo nabwo urwo ari ururimi rw'amahanga mu Rwanda ibigega nabwo ari ururimi rw'amahanga mu Rwanda guhunika imyaka nabwo ari ururimi rw'amahanga mu Rwanda oya ahubwo gusa ikibazo gisigaye ni icy'ubukungu buzagwa ubumwero uko weraga mu myaka yashize nabwo ari kukera kugira ngo abantu bazajye kuri gahunda ibyo nabwo ari leta zisize ibiyobora ahubwo satana biri inyuma imvura z'inkangu amazuba adasanzwe ibintu byose biraza bigatwika imyaka niyo mpamvu abantu bahinga imyaka mu gihe yeze rimwe igahita icyura igihe ngo iyi ngi yashaje yaboze kugira ngo ibi ubukungu bugwe nibumara kugwa abantu batangire barya ibyo bafite bashirane barya ibyo bafite bashirane bakora iki rero bapfukame witeguye gupfukama witeguye gupfukama ubitegereze nabwo ari kera nabwo ari kera kandi biri hafi yawe ibyo mvuze nimba utabireba iruhande rwawe n'ibindi byihore nabwo bizaba ariko ibyo ndimo mvuga nimba uri mu birora ukabireba hafi yawe ayo winjiza akaba ariyo make kuyusohora mu rugo ubukungu bwamanutse uko imyaka yeraga ntabwo ari kwikera ubuzima uko bwari buriho sibwo bukiriho bifiteho byerekeza isi n'abantu bifiteho byerekeza isi n'abantu kandi ikibazo cy'inzara yaba ari umukire yaba ari umukene nta muntu udatinya inzara burya abantu bamwe hari abantu bashize ubwoba bw'intambara ahubwo iyo zitabaye bakumva barababaye ariko inzara inzara nta muntu n'umwe avuga ngo nize kereka ataragiye yiga amateka y'abayuda ubwo Titus yabafungiraga Yerusalemu bakarya imikandara yabo abagore bakarya abana bamaze kubyara ntabwo akabyara iruhande rwo hari umuhagaze iruhande ngo ayimutwari ya nyuma inzara yatumye abanyegiputa bumvira Farawo kandi Yosefu kandi batamukunda inzara igiye gutera abadivarisite gupfukamira Roma kandi barayivuze nabi ntabwo ari kera kandi agira ngo ubwire ngo uretse ko nimo nanga kumena ibanga ry'ibyigisho tuziga imbere n'ubu babinkwakuzi bamaze gupfukama n'ubu urimo urarya avi Roma yawe asigaye ni make cyane ntabwo urabimenya wowe wabimenya ute utiga ubuhanuzi ubi yuryo ugira ngo uracyarya ibyawe oya da mu migani yavuga ngo niwicazwa no gusangira n'abakomeye ujye wifatira inkota ugakanu ngo kuko ibyo kurya bye bishukana niko migani yavuga igihe uwitwa Digioni Imana yamuhamagaraga yaramubwiye ngo ndashaka kukugeragereza ingabo ndabona ari nyinshi bamanukane hasi ku mugezi bajye kunywa
kandi abari bumwe bapfukamye bayora amazi n'amashabiri ubambarire, abari buyore badapfukamye barunguruka bafashe inkota ubambarire, abanyweye bafashe inkota baba magana ngahe ibihumbi cumi na byose binywa na gahunda byose Imana irababwita mwebwe nimuve mu nzira na rugamba mwajyaho. Ntabwo ikibazo cyari ukunywa rero, ahubwo ikibazo cyari uburyo barimo banywa. N'uyu munsi ikibazo cyasa amafaranga nta nubwo ari ngombwa cyane abaturuka, ahubwo uburyo uyaryamo uraryana amakenga. Ntabwo Imana yigeze ibwira abisengo muzizi ko munyweye amazi, ntabwo ariko ariyo ari ikosa riri, oya, ahubwo uburyo bayanyweyemo, uburyo bayanyweyemo nibwo bwari bufinze, nibwo bwababereye gutsindwa, ntabwo ari amazi ubwayo, kuko na magana atatu nabo baranyweye. Oya oya, cana amatara maremare ucane n'amagufiya urebe nimba ubugingo bwe bujishanywe na Kristo mu Mana, kuko ubuhanuzi bwo burimo burarangira abantu batiteguye. Reka dusabe Imana cyane, ubwo iduhaye igihe cyo kurya, ubwo iduhaye igihe cyo guhunika, buri muntu wese ahage kandi ahunike, kuko ibyigisho biriho, amateraniro ariho, ariho abantu bayashatse, ariho batanayashaka, kugira ngo abantu batangire bitegura ibyenda kuba. Kandi muri ayo materaniro harimo n'urujijo, nanone harimo ibigaragara nk'aho ari ukuri ariko atari ukuri. Uko ubuzima bugenda bunanirana, niko hari amateraniro ari mu kubeshya abantu yuko nta kibazo kigomba kuba ku isi, yuko nta ngwane zigomba kuba ku isi, yuko nta mushomeri ugomba kuba ku isi. Ariko ayo ni amateraniro arwanya Bibiliya, kuko biravangwa mumenye ko iminsi imperuka azaba ibihe birusha. Hariho ibiterane byizeza abantu yuko bashobora gukira indwara, kandi Matayo ubwe yanditse ubutumwa bwa Yesu aravangwa hazabaho indwara zidakira. Nibyo aribo na Yesu uri mukuri ninde? Ahubwo ikibazo ni iki? Yesu atoza abigishwa be kwihangana kugeza imperuka. Timwisi muhorana imibabaro atari ko muhumure nanesheje isi, ntihazagira ukwizeza amahoro y'isi, ntihazagira ukwizeza yuko imbere bizagenda neza. Iki gitabo nabo kibyemera, nabo kibyemera. Ibyo kitemera uzirinde kubyemera nawe. Wakubaza ikibazo, amahoro abantu basaba nayo namwe mujya musaba, nzi ko mwese naho utifuza amahoro Yesu yagize ayahe, kandi ko niringiye ko ari we muyasaba. Awe yari afite n'ayahe kugira ngo ayabahe? Bibiliya ivuga ngo iki? Nge nkunda iki gitabo abajya higacyo nabo twemeranywa. Iravuga ngo yari umunyamibabaro wamenyereye, wabaye ibyo, ibyo byazabiguha kuko yari abifite, ibyo byazabiguha. Imibabaro iyazayiguha kuko nawe yari ayifite. Yari umunyamibabaro wamenyereye inimba, yigeze aryama neza ngo nawe umusabe kuryama neza, yigeze akundwa n'abantu nawe ubimusabe, yigeze ashimwa nabi ku buryo nawe wakwifuza gukundwa mu itorero, ibyo atabaye byo ubimusaba nkande. Inkoni yakubiswe, wewe wakwemeye kuzikubitwa ukemera gutukwa kubwe aho kumusaba amahoro. Yararaga mu nzu nziza, yagenze mu modoka nziza. Iyo ubimusaba we yari afite ibihe, abayoboke be bagize ibihe, ndavuga abahanuzi n'intumwa bagize ibihe, bakunzwe na bande? Mwami Yesu duha amahoro n'igihugu cyacu. Yari afite ayahe? Ahubwo arimo arakubwira ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa nibwo azahabwa ikamba ry'ubugingo. Kwihangana rero ni impano aha abi abayoboke be babigiye ku birenge bye, ntabwo abaha amahoro ahubwo abaha impano yo kwihanganira ibibagerageza. Ibyo byo ayo yazayaguha, iyo mbaraga yo kwihanganira ibikugerageza azayiguha, kuko nawe yari ayifite muri ibyo birushya, muri ibyo birushya. Nimba ubuze umutekano n'umuryango wawe uzawubura, nimba uburira umutekano mu idini usengeramo bizabaho, nimba ubura umutekano mu gihugu, nimba uhunga yahunze ari uruhinja nkanswe wowe, ibyo byo bizakugeraho kuko nawe byamubayeho.
yari umunyamibabaro wamenyereye inimba, arimo aratoza abana be rero gutangira kubaho ubuzima bw'igisirikare. Ntabwo abarera abajeyi ngo abatoze ngo fata kuri antene dusengurakira. Oya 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 oya, abigishwa be ko atabakijije. Petero yararwa, Pawulo yararwa ijisho, yakizaga abandi yigeze arikiza ibishoboka, yaranindaga amashyira kandi akazura abandi, kandi ntabwo yigeze akizwa na Yesu, kandi Yesu yari yakirije abandi. Yohana yaguye muri gereza Yesu ahari, yego. Yesu na Yesu na Yohana bapfanaga iki? Bapfanaga iki? Ababyara murabazi barakundana, yego. Hanyuma Yesu ajya gusura Yohana muri gereza, uzagwamo kandi Yesu ahari. Wese mupfana iki kuri umunyarwanda akaba umuyahudi? We kuri umunyarwanda Yesu akaba umuyahudi, we mupfana iki? Nimba mubyara we yaraguye muri gereza rero, wigeze umva arahana ajya kumuhahira ibiryo muri resitora akamugemurira? Hari papa yamushyire n'amandazi, hari fanta n'amazi, niyamutumyeho ngo amwibutse ko afunze? Ibyo wabizana kuri Yesu wowe kugira ngo akangishwe n'amasengesho? Nayo ko yabiciye. Mubyara wagwa muri gereza Yesu ahari, bamaze kumukuraho igihanga aravuga ngo mubajyawe n'umugore nawe uruta Yohana ariko cyavuyeho, none amuzanaho ibyo by'ububajeyi? Oya, amadini arababeshya, arimo arababeshya. Kubera ko ubushomeri bwakajije umurego, kubera ko ubukene bwaje, kubera ko amadeni yagoye abantu, ati nimuze tubasengere, ngo ahari wenda byakunda, ariko nabo bayarimo barababeshya, nabo bararwaye, barapfusha, barapfa. Kuko umunsi wa kera no gupfa uzagenza ute? Uzapfa. Abadivayisi umunsi wa karindwi rero ntabwo bari mu bizeza abantu ibyo Bibiliya itavuze, ahubwo bararikira kubana na Yesu ngo abihe kwihanganira ibigeragezo. Kandi iyo mpano uyifite naho ahuriye n'utayigira. Yesu yihanganiye umusaraba n'isoni byamushyizwe imbere. Uko kwihangana yagize niko ashaka guhana abikoreye umusaraba. Nanone ntabwo ari ukubatura, ahubwo arabaha kuwihanganira. Mu gihe abandi bo bashaka ko nana umusaraba ukwegera, oya, uwukurikira, uwo witirwa izina nawe yarawikoreye, nawe ujyeho rero. Winyuranya nawe, kereka n'ushaka kwandika Bibiliya yawe. Inzara igiye gutera. Abantu bafite ubute bwo kujya mu byanditswe byera, bafite ubute bwo kubana n'Imana cyane, kandi nibyo bizabarinda, nibyo bizabakingira imbere. None mwene data, igihe ugiye mu materaniro utagira ngo ayo materaniro azahoraho, hari igihe cyayo, hari n'igihe cyo kurangira. Kandi hazatera inzara mu gihugu, nizaba ari ibyo kurya, nizaba ari amazi, izaba ari inzara y'ijambo ry'Imana. Bibiliya ikavuga ngo nibazaribona, ko rigishobora kuboneka na n'amafaranga uritanzeho warihaye umwanya. Uyu mugoroba ndasaba umutima buri wese, saba Imana cyane ngo iwutere inzara n'inyota byo gukiranuka aho kuvoma hagihari. Ndasaba Imana ngo ituvane mu bute, iduhe guha iby'agaciro umwanya, maze dukundishe ijambo ry'Imana, idukundishe kuba imbere yayo, kugira ngo tuhavane ibyo kurya bya none n'ibizadutunga mu gihe kizaza, mu izina rya Yesu umwami wacu.